iyo uri kumwe n'Imana mu makuba no mu byago rero igutera ikinya. Yesu agutera ikinya ntibikurye nk'uko byagakwiye kukurya. Abantu bakavuga ngo uzagwa ntugwe, bakavuga ngo bikurangiriyeho, ahubwo ukagira ngo biratangiye. Kubera iki? Kuko Yesu ari kumwe nawe. Ikindi byo byago rero nubwo uyu munsi biba bihari, nubwo nta jambo, nubwo uba wambaye ubusa, nubwo ubushonje, ibyo byago bifite iherezo. Nabashuje mwese mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Nshimye Imana impaye kuza hangaha kuri televiziyo Hembura ndetse n'ikamba Karuvari TV kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ku batanzi nitwa Kananura Liliane, ndakijijwe kandi nkunda Yesu. Nkorera Imana mu itorero ryitwa Karuvari Crown Ministry, ndi umupasiteri nungirije umushumba mukuru. Yesu aduhana umugisha. Ndi umubyeyi mfite n'abana. Yesu aduhana umugisha. Tugiye gusangira ijambo ry'Imana rifite intego ivuga ngo igitera Yesu kugukiza ibibazo. Reka tubanze dusenge. Mana, turi imbere y'ubwiza bwawe, turagushima imbabazi n'ubuntu ugira, turagushima kurinda kwawe guhambaye, turagushimye ko turi bazima tugihumeye ku mwuka w'abazima. Ndasenze Mana ngo buri muntu wese ndetse nanjye ubwanjye tugiye kumvira ijambo, tugiye kurisangira, ritugirira umumaro. Njye w'unkoreshe cyane nk'igikoresho cyawe, n'uzaryumva mwuka we ruzamusobanure kurushaho, kuko ni wowe ufite ubwo butware. Ndakwinginze rero ngo uzubane nanjye, ubane n'utwumva ndetse n'uzatwumva. Bisenze mbyizeye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, amena. Nk'uko natangiye mbabwira rero, tugiye gusangira ijambo ry'Imana rifite intego ivuga ngo igitera Yesu kugukiza ibibazo. Reka dusome ijambo ry'Imana muri Zaburi igice cya 91 umurongo wa 14 n'uwa 10 kugeza kwa 16. Uko yankunze akaramata icyo nzamukiriza, nzamushyira hejuru kuko yamenye izina ryanjye. Azanyambaza nanjye mwitabe, nzabana nawe mu makuba no mu byago, nzamukiza muhe icyubahiro, nzamuhaza uburame kandi nzamwereka agakiza kanjye, amena. Ngo kuko yankunze akaramata nicyo nzamukiriza. Nagira ngo nkubwire ngo Yesu akunda umuntu umukunda ari kumukunda akaramata, kuko hari ukuntu abantu bakunda Yesu bakamukunda kuko hari icyo bamushakaho. Akamukunda ari uko ageze mu bibazo ariko yagera mu bisubizo akamuvaho. Hari umukunda ari uko bigenda neza yasonza akamuvaho. Ariko Yesu aravuga ngo kuko wankunze akaramata nicyo nzagukiriza. Buriya hari ibintu Imana itagukiza uko izi kutayikunda karamata. Kavuga ngo uyu muntu umukijije ubukene nkamuha amafaranga nk'uko yifuza, ntiyangumaho kuko atankunda karamata. Yesu akavuga ngo uyu muntu umukijije indwara ntiyakongera gusenga kubera ko mbibona neza ko atankunda karamata. Yesu akavuga ngo uyu muntu ndiyo ndamureba neza, ndamutse muhaye imodoka ahora asaba yahita mvaho kuko ndabizi ko atankunda karamata. Buriya Yesu atuzi kurusha uko twize. Wowe ushobora kuvuga ngo njye ndamukunda ariko ntiwuzi neza kumukunda. Umukozi w'Imana Petero yakunze Yesu cyane, noneho igihe kimwe Yesu aramubwira ngo ngiye kujya mu maboko y'abagome bangambanire banyice, Petero avuga ngo no mu rupfu tuzajyana. Yesu aza kubahanura ababwira ati ariko nubwo muvuga gutya, nubwo Petero uvuga ngo urankunda, uraza kunyihakana. Aravuga ati oya, sinshobora kukwihakana niyo byagenda bite, no mu rupfu turajyana, n'inkota ngiyenda yifite ndakurwanirira kugeza ku munota wa nyuma. Ariko kuko Yesu amuzi kurusha uko yiyizi, we yari abizi neza ko hari ahantu ari bugere agacika intege akamwihakana. Nawe rero Yesu arabizi neza, nubwo uvuga ngo Mana ubimpaye nagukorera, ugahiga imihigo myinshi, Mana nzakuvugira, warabizi neza kuramutse ubibonye, kuko Imana ngo ihera mu itangira ikabona mu iherezo. Irakubona muri ubu bukene ikanakubona uri mu bukire, ikamenya uko uzitwara. Noneho Yesu rero aravuga ngo kuko yankunze akaramata nicyo nzamukiriza. Hari ibintu Yesu atazagukiza kuko utamukunda akaramata. Hari ubukene
utazavamo kuko utamukunda karamata. Hari ubutunzi utagira kuko udakunda Yesu akaramata. Hari urwego utageraho kuko udakunda Yesu akaramata. Ariko umuntu ukunda Yesu akaramata hari icyo yamusezeranije ngo nzamushyira hejuru kuko yamenye izina ryanjye. Ubundi umuntu ukunda Yesu akaramata amushyira hejuru kuko abizi neza ko nubwo yagera hejuru atazamwihakana. Turabizi ba Danieli, turabizi ba Yosefu, ba Aburahamu n'abandi bose Imana yagiye igirira neza bagakomeza bakayemera. Ba Dawidi akaba umwami arangiza akajya yibuka ngo kera aragira udutama akajya yibuka ngo nkanje ndinde niki Imana kubera icyo ngenzereza gutya. Niki kuki unyibuka? Kubera ko Imana amaze kumenya neza ikabona umutima wa Dawidi gasanga Dawidi akunda Imana akaramata. Yaramuzamuye irangijamo imuhizina rikomeye Yesu aza yitwa mwene Dawidi. Kubera ko yakundaga Imana akaramata ngo ukunda Imana akaramata izamuzamuri mushyire hejuru. Buriya hari icyubahiro umuntu atageraho bitewe n'urukundo rucyakunda Imana. Erega gusenga cyane si byo byerekana ko dukunda Imana. Kuzamuka ubutayu, kujya mu mazi, kuvuga ubutumwa, guhanura n'ibindi byose si byo byerekana ko dukunda Imana. Ahubwo uburyo twitwara iyo tugeze mu bibazo, uburyo twitwara iyo tugeze mu bisubizo nibyo byerekana urukundo dukunda Imana. Uburyo twanga icyaha nibyo byerekana uko dukunda Imana. Uburyo twubaha amategeko y'Imana, uburyo twubaha ijambo ry'Imana nibyo byerekana urukundo dukunda Imana. Umuntu rero ngo ukunda Imana yamusezeranije kuzamushyira hejuru. Nimba ushaka icyubahiro cy'umugisha ukundisha Imana umutima wawe wose n'imbaraga zawe zose n'ubwenge bwawe bwose, kandi ukunda Imana akaramata atari ukuyikunda kuko uri mu bibazo wagera mu bisubizo ntuyikunde, atari ukuyikunda kuko wariye wasonza ntuyikunde. Oya, kuyikunda akaramata ni ukuvuga ngo ni ugupfana, uzatandukanywa nawe n'urupfu, nubwo mu rupfu noneho rumutwegereza kurushaho. Ikindi azanyambaza nanjye mwitabe. Umuntu ukunda Imana akaramata arayambaza ngo igahita imwitaba. Hari igihe Imana uyambaza ariko ntiyikwitabe, uvuga ngo Mana uyu mwaka ntushire utampindura uyu buzima, ugashira n'undi ugashira n'undi ugashira itabuhinduye. Ntabwo yakwitabye nubwo wayambaje, ntabwo yigeze yitaba. Bijya bibaho rwose tugasenga ukavuga ngo Mana nzamenya kuri Imana ari uko nkoreye iki. Ntigikore, ntigikore, iminsi ikagenda n'indi ikagenda. Ni ukuvuga ngo warayambaje ariko yo ntiyigeze ikwitaba. Ariko nimba ushaka kugira ngo usenge Imana igihite ikumva, ukibwira ikakumva. Yabwiye Daniyeli ngo mugabe ukundwa ngo ugitangira gusenga nabyumvise ngo kandi nahise nohereza igisubizo ku munsi wa gatatu. Hari igihe rero usenga Imana ntinohereza igisubizo, kandi wayambaje, wayitsirimbiye, wayibyiniye, wagize ute ariko ntikumve. Kubera iki? Ntikwitabe. Irakumva ariko ntikwitabe. Kubera iki? Kuko utayikunda karamata. Urukundo rwawe rurimite. Uyikunda kubera impamvu, ukayikunda muri situasiyo mu yindi ntuyikunde. Kavuga ngo rero hari ibyo nanjye ntazumva, uzavuga sinze kandi nakumvise. Arongera akavuga ngo nzabana nawe mu makuba no mu byago. Umuntu ukunda Imana akaramata abana nawe mu makuba no mu byago. Naye nkubwire ngo kuba ukunda Imana ntago byabuze ibigeragezo kuza, ntago byabuze amakuba kuza, ntago byabuze ibyago kuza. Ntago gukiranuka bibuze umuntu kugeragezwa, ntago gukiranuka bibuze umuntu kugera mu byago. Ariko icyiza ngo Yesu araza akabana nawe mu byago. Meshake na Bedenego na Saduraka ibyago n'amakuba byabagezeho, barabafata bubaha Imana babajugunya mu itanura ry'umuriro. Ariko kuko Yesu yasezeranyije umuntu wese ukunda Imana akaramata ko azabana nawe mu makuba no mu byago, ngo Yesu aramanuka abana nawe muri uwo muriro. Negera nkubwire ngo iyo ukunda Imana akaramata mu bibazo araza akabana nawe, byakuriza akavuga ngo humura ndi kumwe nawe, bakuraga akavuga ngo humura ndi kumwe nawe, indwara yazi kavuga ngo humura ndi kumwe nawe, uyu munsi urarira ariko ejo mu gitondo uzabuseka, mu byago akabana nawe, mu bibazo akabana nawe. Niyo mpamvu umuntu ukunda Imana akaramata ushobora kutamenya ko ari mu bibazo kandi abirimo.
shobora kutamenya ko ararira kandi ararira kubera iki kuko uwiteka ari kumwe nawe muri ibyo bibazo aramubwira ngo humura namarira yawe nayabonye kandi ibi bintu bifite iherezo ejo cyangwa ejo nejo bundi nzagutabara cyangwa ndaje nje kugutabara bigatuma tuza nubwo ari mu byago nubwo ari mu bibazo yazatanga ubuhamya mukaba niwe wagenze niwe waciye muri inzira niwe wanyuze muri uyu muritanura rya kumuriro gutya kubera iki kugira ko muri ayo makuba n'ibyago yari kumwe na Yesu yari kumwe n'Imana nigeze yiharubanda umuntu agasonza ariko ntubimenye umuntu akaba mu rugo rumugerageza ariko ntubimenye nkahuruka bona araseka ahubwo akubakira abandi ariko we byaramucanze kubera iki kuko Yesu ari kumwe nawe muri ibyo byago n'amakuba ngo kuko wankunza akaramata zabana nawe mu byago nago kuvuga ngo guse abaseka bose abakomeza abandi bose nuko ibyabo byagenze neza hoya nuko Yesu ari kumwe nabo muri ibyo bibazo kavuga ngo mvugiraho mvugira nzagutabara mpamiriza nzakugirira neza none se nimuza abantu bakorera Imana bambaye ubusa yambaye inkweto zahengamye ariko akavuga gukomera kw'Imana nuko mu makuba ye n'ibyago ari kumwe na Yesu akuzura umwuka agahanurira abandi kandi ntacyo afite nuko mu bibazo bye mu makuba ye ari kumwe na Yesu iyo uri kumwe n'Imana mu makuba no mu byago rero igutera ikinya Yesu agutera ikinya ntibikurye nkuko byagakwiye kukurya abantu bakavuga ngo uzagwa ntugwe bakavuga ngo bikurangiriyeho ahubwo ukagira ngo biratangiye kubera iki kuko Yesu ari kumwe nawe ijambo riratubwiye ngo nzamukiza ikindi byo byago rero nubwo uyu munsi biba bihari nubwo nta jambo nubwo uba wambaye ubusa nubwo ubushonje ibyo byago bifite iherezo ngo nzamukiza umuntu ukunda Imana akaramata ntagapfira mu byago Imana imukiza ibyo byago kamukiza ibyo bibazo none ibyo bintu bigahinduka ubuhamya ijambo riravuze ngo nzamukiza muhi cyubahiro hahandi wasuzuguriwe noneho ukahubahirwa hahandi wamburiwe ijambo bakariguha bakaguha mikoro ukajya kuvuga gukomera kw'Imana bakaguha ijambo ukajya ku mateleviziyo ukajya kuvuga imbaraga z'Imana ukavuga ukuntu Imana ikiza ukuntu Imana ibohora ukuntu Imana yubakira umuntu ukuntu Imana ikiza kanseri kandi warayirwaye ukiranuka iko ukavuga ukuntu Imana ikiza ubugumba nyamara wari ngumba ukiranuka ariko muri ibyo byago n'amakuba Yesu ari kumwe nawe gukomeza umutima mu gihe abandi bajya mu bapfumu we ntiwajyayo mu gihe abandi biyahura wowe ntiwiyahura maze igihe kikagera akagukiza yamara kugukiza akaguha icyubahiro amatelefoni agacicikana waje ukadufasha gwino uduha ubuhamya gwino uvuga Imana gwino kubera iki kubera ko ari isezerano ry'umuntu wese ukunda Imana akaramata nimba ukunda Imana akaramata rero ukaba uri mu bibazo humura n'iby'igihe gito Pawulo yaravuze ngo imibabaro y'iki gihe ngo ayifata nk'ibihwayihwayi unaga ikwiye kudutandukanya na Kristo ni imibabaro y'igihe gito rero kugira ngo uyibemo neza nuko ukunda Imana akaramata ikazi kabana nawe muri ibyo bibazo kabana nawe muri ibyo bigeragezo ukabasha kunesha Bibiliya iratubwiye ngo nzamuha uburame mwene data humura igihe Yesu azaguhera icyubahiro ntago ari iki gihe gito hari igihe Satani aho asura umusiri batera agasura umukobwa cyane cyane akavuga ngo urashaje ngo dorutinze gushaka ngo ubusa uzabyara usabana bawe uzabarera igihe cyose Yesu azaguhera umugabo akaguhera abana azaguha no kubarera kuko ni utanga uburame namara kuguha icyubahiro ntago ari iki akanya gato kiri kutamukunda karamata ariko umukunda karamata azaguhaza uburame abana bawe ubarere abuzukuru babone kubera iki kubera ko ukunda Imana karamata ntugatinye rero ngo ikigeragezo kiratinze cyane ujye umenya ko kurama gutangwa n'Imana ngo ubusemana ngo aya masezerano yose umbwira nzayarya se ndi umukecuru none se nzabamo igihe kingana iki Yesu azaguhaza uburame ni isezerano ry'abantu bakunda Imana karamata ngo kandi nzamwereka agakiza kanjye nagira ngo nkubwire ngo nubwo umaze gusubizwa nubwo wamaze kugera mu bisubizo ntago Satani areka kukurwanya ntago abakuvuga bareka kuvuga ntago ibyo abakuroga bareka kuroga ahubwo Yesu akomeza kukwereka agakiza ke akomeza kugukiza
naga gakiza ka Yesu buryo akajya katuvaho gaho kaduhoraho ahora turwanira intambara nini nino ahora tuneshereza mu gihe rero data yagutabaye nubundi nibyo byawe zahora birinda azakubera gakiza azagutwikira nagira nkubwire rero ngo ukunda Imana karamata harimo inyungu zawe cyane umugisha ni wa uzawurya cyane nubwo binezeza Imana ko tuyubaha bikanezeza Imana ko tuyikunda ariko iduha imigisha myinshi iyo twakunze Imana karamata ndakwifuriza gukunda Imana karamata rero kugira ngo nawe kugirire neza nimba wayikunda guri mu makuba wagera mu bisubizo ukumva urukundo ruragabanutse fata ibihe byo gusenga usaba Imana urukundo nimba wayikundaga bimeze neza byamera nabi ukumva ntuzasubira mu rusengero inkojeje isoni sizongera kuririmba ngemvuye muri korali ntabwo nzongera guhanura namba y'ubusa nsengera abandi bagasubizwa nge sinsubizwa icyo ni ikimenyetso cyo kudakunda Imana karamata nimba ruko bimeze rero fata igihe usenge usaba Imana iguhe urukundo urukundo rw'akaramata atari urukundo ruririmite atari urukundo rwa none ngo ejo rube rwavuyeho kugira ngo izakugirire neza nkuko yabivuze mu ijambo ryayo kugira ngo igukize ijambo nababwiye ngo rifite umutwe uvuga ngo igitera Yesu kugukiza ibibazo nimba ushaka ko agukiza ibibazo rero musabe kugira ngo aguhe urukundo umukunda akaramata nawe azakugirira neza kandi nta mwenda azagugendamo kuko ntabeshya kandi ntivuguruza Yesu aduhana umugisha rero reka dusenge Mana turagushimye turaguhimbaje turagushimye kubwo urukundo rwawe ndagushimye kubwaka kanya waduhaye kijambo sengiye buri muntu wese uryumvise ndetse n'uzaryumva ngumuhimbaraga muhe kugukunda karamata harabagukunza karamata biremera natwe turashaka uru rukundo kugira ngo tugukunde mu byago no mu makuba mu bisubizo no mu guzamurwa n'icyubahiro aho hose tujye tugukunda kugira ngo urusheho kutugirira neza tubisenze twizeye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amen turabashimye mwese abakurikira Hembura TV turabashimye uburyo mwagumanye natwe uburyo mubana natwe turabasaba nubundi ngo mukomeze mutube hafi mukora subscribe mukora like kandi munakore share musharinga abandi ubu butumwa bwacu kugira ngo bugere kure kandi bufashe nabandi bose murakoze Yesu abahumugisha.